ndabona umukwe wawe wihanganye, ndabona ukuntu yabaye n'uburyo budasanzwe, navuga ngo nagahinda nkomeje kwihanganisha. Byagenze gute se kugira ngo aze kumera gutya Ange? Nanjye nabonye biza gutya, nta bintu byinshi byo kuvuga. Yo ihangane, umusayigire hino, komera ihangane kandi nawe navuga aricyo navuga. egera hino. Nanjye hari umuntu wigeze kumva, ariko ntabwo mbyemera. Uyu mukobwa bagize umujinya kubera yuko ari we twari dushingiye mu muryango, bagize umujinya niyo mpamvu. ibintu birandenze. Bavuga ko buno bukwe ubundi ngo baje gufata umugeni cyangwa se kumutora ku isaha y'isaa 7, ariko njyewe naje kuhagera saa 9. kiragiye mubona ntangira hari saa 9. ubu ngubu bigeze ku isaha 7:41, amasegonda sinavuga ko ahise ahinduka. nkiri ahangaha ntegereje kugira ngo nze kumenya ese niki cyatumye umukwe yinjira mwana ya televiziyo nciye ku mutwe. ikese ndavuga none ukuntu inyamacupa njye mwene muze umurokore, ndavuga ni biteye ubwoba, ariko ndavuga ni byanga byakunda tegereza nze kumenya icyo aricyo. Uko ndi mo kubireba urabona ko batuje. ubu ngubu none nabaganiriza nkagera nkumva ikintu bavuga. Kwizera utya tugere, reka tuhagere twumve noneho ngo byagenze gute. Akeka ubu ngubu ko ndi kubabana noneho none umukwe noneho bamwemeje akavuye yari afite, ndabona kavuyemo komera cyane. Yego. So navuga ngo mwihangane kandi mukomeze mukomere. Witwa ndese? Nitwa Rine. Witwa Rine? Ari twaje ngaha batubwira ngo umukwe ari ukuntu ari kugaragara, tuza gusanga ngo bikomeje kurushaho. Byagenze gute ubundi? Nyine twaje mu bukwe mu gitondo, bigenda gutya kuva mu gitondo uko biri amaze gutuza. Mare hangane. oya ntabwo bishoboka, se ubu nakwihangana nshingiye ihangane bibaho. ihangane bibaho sibyo se? ntabwo bishoboka. none twari tuje mu birori tubona byatangiye kugenda neza, none reba ukuntu bigenda. none se buriya bari kumwita kuriya baho? oya we umugeni ikomera cyane. umukwe wawe wihanganye, ndabona ukuntu yabaye n'uburyo budasanzwe, navuga ngo nagahinda nkomeje kwihanganisha. Byagenze gute se kugira ngo aze kumera gutya Ange? Nanjye nabonye biza gutya, nta bintu byinshi byo kuvuga. Yo ihangane, umusayigire hino, komera ihangane kandi nawe. Ndabona uri umunyamakuru, ariko ko biri kose ntabwo nyine uyu mujene nyine uyu mujene twabanaga ninjye ubundi tubana, ubwo se urabona uko byagera. Kuva muri geto niwe mwabanaga? Njye niwe twabanaga, tumaranye imyaka igera muri 3. uko byagenze kose ese byaba ari neza arakubikubwirira n'imbere. Nta kibazo, bambwira kugira abanyarwanda bamenye ngo niki cyabaye kugira umuntu aze kumera kuri iki. uyu mujene wanjye yakundanye nyine n'umubebi. uyu nguyu
atari uwo bakoranye ubukwe. Kuko iyo bakoranye ubukwe nawe bavuganaga ariko bitari cyane biteye imbere by'uko nyine bari gukora ubwo bukwe nyine njye ntabwo nabaraga, ahubwo hari undi w'umudiaspora uba hanze umudiaspora nyine n'uburyo uyu mujene wanjye ajya no kubimbwira ko agiye gukoresha ubukwe ngo wajya no gukoresha ubukwe. Njye narinzi ko ari uwo hanze bagiye gukorana ubukwe nyine, ariko natunguwe nuko byabaye uyu, kandi uwo wundi nawe twajyaga tuvugana kuri WhatsApp n'iki nk'inshuti ye nyine muba hafi. Ubwo se uwo mukobwa mu diaspora bakundaga niwe wamuroze bikaba byagenze uko ngoko? Byashoboka ko nta kindi kibazo yigeze agira na rimwe, muzi neza inshuro zose twarabanye, nta kindi kibazo yigeze agira. Niwe waba wamugirishije gutya nanyaga nzamurogesha kutabimubwiye nk'inshuti yanjye nyine. Ngewe ubwo nyine ntabwo wajya mu bintu by'umuntu cyane ngo byinjiremo inshuro zose, ariko uko biri kose uwo mudada niwe mani wabikoze. Uwo mubebi egera hino. Nanjye hari umuntu wigeze kumfasha kera byambayeho nk'ibi ngibi, ariko hari umuntu ushaka kudufasha naguha nimero akadufasha kudufasha nyine uyu muntu tukamuvuza bakamuvuza. Reka nze umumbwire mwishe nawe mama numva icyo bari gutangaza. Mama mukomere mwihangane umukwe wanjye yaranguriye na televiziyo koko, none koko nuko bigenze. Ni ukuvuga ngo ni wowe mama w'umukobwa mama w'umukobwa yanjye televiziyo, nkabona bari kwishimana, nkabona bameze neza mu rugo, nanjye bikanshimisha. None ntangazwa nuko bigenze guca kuko aje gufata umugeni mana, kuko ndagira nte. Ni ukuvuga ngo iriya televiziyo amenye ni nawe yikuguriye? Ni wari warayinguriye ari kunshimisha, bakankorera utuntu tunshimishije twiza. Ababyeyi bahandi bakangirira umujinya, ariko noneho bo nkaba nabo baranshimishije. Iwanyu saba hari umuntu wari warigeze kurogwaho byibuze bwa mbere? Ntawe rwose, nta muntu waba byagenze guco. Ubukwe bwanjye bwari bugiye kugenda neza, ariko sinzi uko bigenze. Mwihangane ndaje muze umubwire kamanze mbaze uyu mukobwa, ndaje umbwire uyu mukobwa mwari muziranye? Ibi ngibi bibaye ku mugabo bari bagiye gukorana ubukwe nkawe nk'inshuti ye, uri kubyumva ute? Kubona bidasanzwe, ntabwo nabyakiriye. Ihangane sibyo, ihangane harya biraza kugenda neza. Wowe uyu mugeni namupfanye iki? Ni umusore cyangwa umugeni? Njyewe nari umukobwa wo kwa nyina wabo, ba mama n'ibyene nyina, ariko hari umuntu narindi umwana rwose, nanjye najanye y'umwana yagize ikibazo, barambwira ngo nta mahembe bamwoherereje rwose. Ubu ngubu ntabwo nzi ukuntu bigenze, ubu ngubu ni abantu ariko ntabwo mbyemera. Uyu mukobwa bagize umujinya kubera yuko ari we twari dushingiye mu muryango, bagize umujinya, niyo mpamvu babikoze. Reka egera imbere wowe ubwire izo nimero. Ni uwe muntu kudufasha, ni umuganga yigeze kudufasha. Nyereka nebe. Ati mwongere uhamagare numve. Kubusara batapfuye ubundi. Muri mana niyo muntu ufashe. Mama mudogo reba nawe. Mumurika dukamagare muganga. Halo? Muganga mwiriwe neza? Wahura mwize? Nje nitwa Onika, ndi umunyamakuru. Yego. Natembere ndeba ngo ngiye nivumbire ku Gasururu. Ako nabonye ubukwe bwaho bwazambye, hari umusaza uje aravuga ngo bigeze kumufasha kuko umusore ari bari kuvuga ngo bamuroze. Sinzi ba nakubwira ukuntu ameze, ukumva ibimenyetso, ukajya reba niba ari ikintu wabafasha. Yego, tubwira amazina ye, utubwire n'uko ameze. Amazina ngo yitwa Eric. Ko ndi kubona se
umwana w'umuhungu yahereye kare ntabwo ibintu ari iby'aka kanya ndabona yahereye kare yego none ngera hageze saa 9 yahereye kare ndabona bamuhamagariye nibyo umaze kwira uyu mwana bamuhereye kare rwose kandi ndabona ari umuntu yahemukiye ari umwana w'umukobwa yahemukiye w'umudiyasipora wamurogesheje bigaragara ko yaba yaramuhemukiye byahereye kare byahereye kare bigaragara ko yaba yaramuhemukiye nibyo muga rero ikintu gishoboka ni ukumufasha mugadufashe akishyura ibintu yagiye amuha dufashe dushaka ayo mafaranga yamuhaye se yego kanigere hirya numve abantu bari kuvuga cyane yego ntibatuze abo bantu kugira ngo mutuze muganga avuge kugira ngo mwumve ibyo muri gukore batuze kugira ngo twumvikane mutuze muganga avuge ikintu gishoboka ni ugusubiza ibintu yamuhaye yego ngiye kumufasha mu byumweru 2 naba atarabisubiza nanjye ntabwo nshyigikira ibi nzamuka iyo nsanze uri mukuri ndagufasha nkanaguhorera nkaguhagararaho ariko iyo nsanze kuko ngo ndi muganga ntabwo bivuze ko ngushyigikira mu bikorwa ntabwo ngiye nshyigikira ibibi rero ndamufasha mu byumweru 2 ngiye kubakorera ikintu kigaragaza ko mufashije yego noneho mu byumweru 2 naba nta kintu arakora agenda atuze naba ntacyo arakora nzamureka yego nzamureka kuko umwana yahemukiye nawe yirwanagaho yego wamubereye kare nafate umutwaro muhanagure mu maso namara kumuhanagura mu maso afate umutwaro awurambike pare urukumva uri gukore igikombe kirimo amazi amusomeshe namara kumusomesha mufata amazi asomyeho muyamene kuri uwo mutwaro murebe ukuntu umwana bari mwumva ikintu muga umuhanaguze mu maso nimubona urongera umbwire uretse muga ari buze gukira ko mari nka parewe wowe ugiye gukora ugiye gufata ngo umushwara umuhanagure mu maso numara kumuhanagura mu maso ufata umushwara umeneho arya niho baramenaho amazi cyangwa amazi baramusoma umva wowe icyo ngaho egera imbere ukora ibyo bakubwiye pare reka mbikore wamaze kubikora byose bose muri kubona ari bukire biraracira ariko rohego ukuntu yakundanaga na ibintu bitukura se amaye bose ibi bintu ntibyari yanyu shimwe mana mwana umbabarira agakira ni ukuri nagushima kamamagare muganga nongere mugire ibibazo ni ukuri basi mumfashe mu ceceke muganga bakwiye kugira ngo ariko ubwo ari guhumeka mureke mpamagare muganga avuye ibyo bizimu bitatu simwe mu zina rya Yesu ampaye nka data tangaza bibaho di
ntabwo mbyumva ibi bintu nibyo bari bamuroze biri kwaka umuriro. Se ubwo uburozi bwaka umuriro. Paregera hino bamuja pararihegera hino twumve tumubwire baje. Yego muga. Halo. Bya bintu babikoze. Mubonye iki? Haje umuriro tubona hagize urufuro rwinshi ariko nabona atujemo gakeya. Uko mubonye uwo muriro watse uwo mutwara mu muhanaguje niko n'ibyari birimo byose mbitwitse. Umutwara wahiye washize. Ibimurimo byose birahiye, mutega amatwi mwumve, mujye mutega amatwi. Ibimurimo byose niko mbitwitse, ariko umukungugu uragumaho. Bivuze ngo nibirenga icyumweru atarubahiriza ibyo mubwiye ngakiranuke, uko mubona ameze niko azasubira. Uko bimurimo byose niko mbitwitse, umuswara uhiye birahiye, ariko umukungugu uragumaho. Nibirenga aho, niba hari ababyeyi be babyumve, nibirenga icyumweru atarakiranuka ku wundi mwana yahemukiye ngamusubize ibyo. ariko uzi kurya umukobwa amafaranga wamara kuyarya ukanamureka. Ibi bintu byo kurya abakobwa murya abakobwa utwabo, n'abakobwa bajya babikora bakarya iby'abahungu. Uko ni ubuhemu. Yari yaramaze kumwerekana mu miryango, bazi ko umwana w'umukobwa ari we bazabana, aramuhemukiye. Rero sisubikira ibibi murimo ndabitwitse, kandi sinemera ko abantu barengana. Ariko nubwo mbitwitse, nyuma y'icyumweru azaba amaze kwishyura ibyo abandi yariye kugira ngo akomeze ubuzima buzima. Yego. Izindi ndakomeza mukurikirane. Ubwo ku muntu wundi wabona ibitangaza nk'ibi ngibi akavuga ati umuganga namukenera mbere na mbere indwara zindi muvura ku buryo umuntu yabifuza nizihe? Uyu muganga naye nshobora kuba ndwaye mbere na mbere izindi ndwara mamuvura nizihe? Tuvura kugumirwa, ubugumba, kutabyara, amashetani, kwibwa, abantu bibwa ibyabo turabigaruza, n'ibindi byinshi bitandukanye ntiriwe ndondorera. aha gukora nk'utera imbere, inyatsi, gukora bikanga, kutagira igikundiro, abantu ni byinshi bitandukanye. Bigenda ndi mu kazi kenshi, abantu bakampamagara bakambura ari uko ndi mu kazi. Umuntu ntakwiye kurambirwa ngo abireke ngo yambuze, urakomeza ukagerageza. Noneho waba ufite WhatsApp bikarushaho ukanyandikira, aho mba ndi bubonekere hose mba ndi bugusubize. Sawa rero mukomeze mugubwe neza, abo bantu bubahirize gahunda mbabwiye, umurwayi wabo arakira kandi bibera isomo uwo ari we wese uhemuka. Murakoze cyane. Yego. So kuba dukurikiye rero nuko bigenze, umusore mubonye uko abaye, then na muganga umukora ibitangaza muramubonye. Cyo nababwira mukomeze mwihangane, bagasubira ngende mukabike muzakoma ubutaha. Njyewe nitwa P Onika Swe.